Bro, reka mbagire inama mwebwe mujya mu rukundo. Bro, kankugire inama kandi yiseriye. Mwana, umukobwa nakwanga, bro, ntuzababare habe na gato, have uko mwaba mwarahuye kose, bro, sibyo? Kandi uzajye uzirikana ko nta kintu kigomba guhungabanya ubuzima bwawe. Umutungo wa mbere ufite wa danger, bro, ni ubuzima bwawe. Uzabukoresha kandi uzagera kuri byinshi bitandukanye, bro. Rero umukobwa nakwanga, bro, hari abakoboyi ngo banga ngo bagiye kwiyahura hena. Bro, menya ko ubuzima bwawe ari bwo bw'ingenzi kurusha ibintu ibyo ari byo byose kuri iyi si. Kuri iyi si ubuzima bwawe nibwo buguhesha byose. Yaba utari muzima se yari guhura n'uwo nguwo? Bro, menya ko ubuzima bwawe ari ingenzi. Ubuzima bwawe nibwo buguha icyerekezo cyo kubaho, ntabwo ari umukobwa, man. Man, ngo wakunze wasaze. Bro, mugabanye ubucucu, bro, mugabanye ubugoryi. Birambabaza cyane, man. Umukobwa ngo bamwanze yisasara, yigize umusazi. Bro, birambabaza bya danger. Mwisubireho basi.